Ndabasuhuje mwese mwakunze gukurikirana ibiganiro bya Numa Media, ndabaramukije cyane mwe mwabashije gutanga ibitekerezo byanyu hano ku Numa Media, ndabizi ni ingirakamaro, biratwubaka kandi nibyo bitugeza aho tugeze ubu ngubu, biradukomeza kandi biradufasha cyane. Wowe utarabasha gutanga igitekerezo cyawe hano ku Numa Media, icyo ngusaba ni ukura hasi kuri comment, waba utarakoze subscribe ukayikora, ndetse by'akarusho wakora na share, byaba byiza kurushaho, byatwubaka. Barahanganye, umwe yifuriza undi ineza kuko ariwe watumye agera kuri byinshi yagezeho, ati iyo ntamugira ngo duhangane ntabwo nari gukora ibyo nakoze kuko ntacyo nari kuba mbikorera. Guhangana burya ni byiza. Uyu ni Cristiano Ronaldo na Lionel Andreas Messi, ntibahuriye mu bintu byinshi cyane ariko bombi uyu munsi bahuriye ku kintu kimwe, bose bifurije Pele kuzaruhuka mu mahoro. Ese byatewe n'iki? Uyu ni Cristiano Ronaldo Aveiro dos Santos, umunyaportugal, umunyabigwi, afite Ballon d'Or eshanu ndetse Champions League ni eshanu, La Liga ni nyinshi, shampiyona z'Ubwongereza ni nyinshi, Copa del Rey ni nyinshi n'ibindi bikombe byinshi cyane. Yakinnye mu mashampiyona ane akomeye hano ku mugabane w'i Burayi, harimo shampiyona y'iwabo muri Portugal yavuyemo muri 2003 yinjira muri Manchester United avuye muri Sporting Club de Lisbonne, yinjira muri Manchester United yo mu Bwongereza 2003 kugera 2009, aho yaje kuyivamo yerekeza muri Real Madrid muri Espagne kuva 2009 kugera 2018, ava 2018 ajya muri ekipe ya Juventus de Turin muri shampiyona y'Ubutaliyani, ava aho ngaho muri 2021 asubira mu mujyi wa Manchester, dore ko wari waramuryoheye. Ubu nta ekipe afite, gusa arategereje, icyo nzi cyo ntabwo azayibura. Yanyuze ku rukuta rwe rwa Instagram aravuga ati: "Yambereye urugero, nta wundi nafatiragaho urugero ni we narebeyeho, yankoze mu ntoki ubwo nakiraga igihembo cya mbere nk'umukinnyi, niwe wakimpereje, ampereza ikiganza arambwira ati shikama, komera, sinigeze nkina ngo mfate ibihembo nk'ibi ngibi kandi ibitego narabitsindaga, ibikombe narabitwaye, gusa wowe uratanga icyizere, icyo ngusaba ni ukutazacika intege cyangwa ngo hagire umuntu uguca intege, wowe uzakore cyane nicyo kiranga umugabo." Ayo ni amagambo Pele yabwiye Ronaldo akimara gufata igihembo cya mbere muri 2007 nk'umukinnyi w'umwana ukizamuka neza ku mugabane w'i Burayi. Lionel Messi nawe ntiyazuyaje, yanyuze ku rukuta rwe rwa Instagram aravuga ati: "Wazamuye ibendera rya Amerika y'Amajyepfo, ubanza iyo utahaba ntabwo bari kumenya ko hari impano, ntibari kumenya ko hari abantu bazi gukina umupira, dore nubwo utagize amahirwe yo gukina ku mugabane w'i Burayi ngo ugire ibihembo by'abantu bahakina batwara, twarabitwaye kandi byanyuze kuri wowe, niwe wamuritse umugabane wacu werekana ko hari impano, uruhuke mu mahoro kandi ibigwi byawe tuzahora tubyibuka." Iryo jambo ryose na Ronaldo yarivuze: "Uruhuke mu mahoro kandi tuzahora tukwibuka, you are our legend." Ese uyu Pele bagarukagaho bose bamwifuriza kuzaruhuka mu mahoro ni muntu ki? Niwe watwaye ibikombe by'isi bitatu, harimo bibiri yatwaye yikurikiranya mu mwaka w'1958 no mu mwaka w'1962. Ni ubwa mbere byari bibaye hano ku isi ya Nyagasani ko igihugu kimwe gitwara ibikombe by'isi bibiri byikurikiranya, ndetse yaje no kucyisubiza mu mwaka w'1970. Hari haciyemo ekipe imwe y'Abongereza igitwaye 1966. Pele niwe mukinnyi wa mbere hano ku isi ya Nyagasani wujuje ibitego 1000, dore ko we akarusho yatsinze ibitego 1000 mu mikino itageze ku 1000. Yari uwo bita yagendanaga ibitego, uwo bita goal scorer. Niwe mukinnyi wa mbere wabyujuje ibyo bitego 1000. Wowe wabashije gukanda subscribe hano ku Numa Media, ndagushimiye. Wowe utari wayikanda, icyo usabwa ni ugukora aho hasi mu magambo atukura, hariho YouTube zaje iyi minsi, subscribe yanditse amagambo y'umukara. Ikizima wowe ni uko ukora kuri subscribe, ubundi tukabasha kujya tubana mu biganiro byacu hano ku Numa Media. Naho ubundi njye ndi Inuma Imaso Imenera. Hano ushobora no gukora share, nabyo biremewe ku Numa Media. Ikindi kandi ushobora kuduhereza igitekerezo ku kintu wumva ushaka twazakubwiraho ubutaha. Icyo nzi cyo, intego yacu ni ukubaha ibiganiro binoze, biryoheye amatwi kandi mwifuza. Wowe kora share hano, ubundi tuhacane uzima. Cawu cawu.